ugiye reka nsigare nikomeze ntekwandagara ntekwandavura yangana wamubyara mama rero mu mwana ndakubaza uriya mwana wanjye uryamye hariya wamubyara mabujura bizi neza mu mutima wawe kuri wa mwana wanyari ninge wamwibyariye mbabare nakubwiye ngo mabujura nyumva amajereka ari kunya ndakwinginze mbabare ukanyumva ku mwana mama rero nagende ku maranga mutima ya kibyeyi umwana wanjye aragiye sinzi biki nibiki niyo mpamvu mvuga ngo abo bantu abanyarwanda tujye tuba inyangamugayo. The Choice Live. Mbabarire aba bantu nabakubahwa cyane cyane uretse kuba ari abastar barakoze ibintu bitandukanye muri sinema nyarwanda bagira n'uruhare rukomeye cyane kugira ngo ikiremwa muntu kigere ku isi. Ubwo rero umuntu nk'uwo ukwe kumwubaha cyane cyane iyo ari yanakoze ibijyanye neza neza n'ibihura n'ibyo dukora twita cyane kubuhanzi muri iki kiganiro. Niyo mpamvu rero umuhanzi yageze hano tumuha agaciro akwiriye. Kamere ku mukuru turi kuza umutoya ariko duhere ku mukuru bwose na Bibiliya irabivuga ngo abo kubaha muhira gute abo kubaha mububaye ariko kuva muzi kugera n'ubu ngubu aseka neza pe no ku mutima ntasekana imbere ka rwose bakora iki muri nose dore sha mama ko njye ugaseka rimwe basi ejo akamite nitahira ukuza ukuru ayenya kumana ndaza kubasekera abana akarasetse we kumana pitabazi ndabazi kise ko mbona ari bisubizo gusa basi rwose nta bibazo bihari bozo musego Unjuru sekeri mama nutako babari nimwe ryonye ibaze kwa seka gutya noneho afite abana bangana natwe ibaza kiri inkumi nkuyu banabaturutse ibaza kiri inkumi nkuyu aradera yeze kubimbwiraho none ari no w'ikigali hajya no w'ikigali wageze kera oya ntago ndi w'ikigali wageze mu ryari ntago mvuka ikigali mvuka imurambi hafi uruhande rwa muhazi ku buryo navo nogaga muri muhazi navomaga muri muhazi ubabo twatobanya kondo bari barandeba bakumva amashyushyu yabishe ngo nze kuva aha bahite bampamagara cyangwa banyandikira uruhambi y'iburasirazuba ntago ari kuri hafi uca ku rwesero uhita ugera iwacu gato ku buryo abantu bo ku rwesero n'urugero najyaga mbona inka iwacu zibura ubwatsi bakajya kuragira ku rwesero urumva ko ari hafi ushatse uca ikayonza gahini rukarara gahini ya rukara wabimenye ugakomeza ho gato ya urenze ku kimodoka ndahabona nazaka wangire ukomeza yarahashoye warahashoye mama mavuze kandi gake gake nyine ngo mutabyumva ibyo bintu niba kuya bya bidasaza no kujimodoka yake mari zabaga zabagoye ndakubazaga nti Kigali wayinjiye mu ryari Kigali nayinjiyemo kuyibamo nayinjiyemo 1983 ariko ari ukuyibamo bana kuyikandagiramo kuje kuyibamo kuyibamo 1983 mu kwakenda biraryoshye sa nuzamura ka mikoro mo gatoya inari na gatatu waruje gutura narinje nahangaha muri ubuhahoze ibihuru hahoze ibiti ntazi ubwoko bwabyo icyo gihe Austin ntimwahuraga kuko ngo zikwara ubangura hari ibihuru hari ishyamba inde Uncle Austin ego mwabasindimwe mwarakoranye uriya mwana wejo bundi akiza navuze ngo rambo twakoranye uriya no mwana mutoye nani na gatatu mu kwa cyenda nibwo ninjiye kuhaba ariko ubundi najyaga mpaza bugenzi baba rumbwira itaje imwe yari muri uyu mujyi inzu yari igeretse izwi hari ku buryo nahageze iyi nzi igeretse abantu bose bayizi kugeretse inzu yari igeretse ariko itameze uko imeze uko ubu ngubu ntabwo ariko imeze na kwa Mayaka yari igeretse rimwe barebesha filime kuko iranzu ntuyirebe kuriya nge wenda singiye kwinjira mu mujyi rwagati reka mvuge kwa Mayaka kuko niho nari nturanye naho niho najyaga kureba ga filime baturunye kuva kera hari aba berekanye filime kera reka zikinjira Mayaka kuriya uyibona usibye ko hari giye bajya bakora amasuku y'amarangi ariko ni kuriye yari igeretse nshatse kubabwira iyo ngiye nukuvuga ngo ntuzazutseho ni butare ni hamwe mu hano yamenya ari burinde nshatse kuvuga arananyisobye wamuretse sakagenda niba yamuyobewe pe uranyibutsa bapfuye narereke mureka bapfu baba bapfu baba yego ratotwibwira arushyize mu bapfu rero ahandi narinzi Mirikorine yego ubwo nyine nabanje kubabwira iyo mwikaritsiye aho wari utuye wanareberaga filime ariho nanageraga Mirikorine buranga imaze igihe kinini cyane uzi buriya kwa Mayaka hari bafite utuntu kudutebe twiza abantu bicaraho bakareba filime bakazana fanta ni naho bwa mbere nabonye umuheha umuheha unywa fanta uri wa plastique yego wabagaho icyo gihe muri rero na gatatu so plastique ndabibabwira by'ukuri warinjiraga ureba filime bakaba nyine business zigatangira bakazana fanta hanyuma ifite umuheha niho hambere mu ngo za bene wacu zari zihambaye hejuru bakize bagize gute niho hambere kwa Mayaka nanyweye fanta erega buriya ntuharebe kuriya erega buriya hari muracyarabana ariko hari ikintu mutazi cyahari Inyamirambo cy'umwihariko kubera ko batemberaga amahanga buriya Inyamirambo abantu baho bakundaga kugenda mu mahanga ayo mahanga bagendagamo bakabasha kuzana udushya tw'ahandi abagore abagabo bakazana bagacuruza amabubu bakazana amashati meza y'abagabo inkweto ibikini ibyo bintu byakundaga gukorwa n'abantu b'Inyamirambo ugasanga nk'umuntu utuye za Remera aje kugurira nimugoroba inkweto aje kuyigurira hari Inyamirambo aje kugurira ikote kwitara mbese nuko umuteremoko ibintu nk'ibyo kwitara nuko bimwe no kugira ngo mwumve kuntu ibintu bikoma kubiza kugira kubijyana biryo bimera neza cyane inani gatatu wari yinjiye i Kigali ariko ari ukuza kugaba wajya kuza gusura wari ufite imiryango inambere muri mirongo inani irindwi n'icyenda gutyo najyaga amazi nari mpafite famiye mfite ba mama wacu bahatuye ndi gushaka ukuntu ikibazo kigira kiti aruje kubera umugabo aje kuhaba oya ntabwo icyo gihe igihe cyacu ntabwo wazaga kureba umusore wabaguje gusura famiye cyangwa baraje n'imodoka bagera mu rugo bakashyiramo nkabaherekeza nkagenda nkamara y'iminsi bakongera bakamperekeza bakantegera bakanyura ntabyo gusura umukunzi ntabwo byabagaho mwari mutaramenyana naho tumenyaniye ariko ntabwo nigeze nkenera kujya kureba aho tuye oya nibyo ndababwiza ukuri nk'abana banjye nk'abana b'ikigero cy'abanjye nk'abana mubona iby'iki gihe byagaye mukabona mukibaza ko ariko kera byari bimeze narazaga nkasura mama wacu nkabyuka nkamutunganyiriza ibyo mu rugo rwiwe nkafasha umukozi nta kuvuga ngo wenda ngo afite umukozi ngo aragira gute nkamufasha ikindi uwo musore aho nje kumenyanira nawe ariko nabwo biturutse kumuranga ntago nihuje nawe nta nubwo yamenye kubera ko nazaga muri uwo muryango ariko yarazaga akaza akamenya ko naje akaza bakamuha karibu bakamwubaha ntago kera umukwe uza kubera umukwe ntago wamwubahaga kubera ko wenda uri nyirabukwe gusa iyo bagura umuntu wa famiye mwamufataga nk'amata y'abashyitsi mukamwubaha mwese akicara muri saro bakamuzimanira hanyuma yajya gutaha tukamuherekeza twese tukamugeza noneho umukobwa narumva atakagenda buryo ngunga akubise amaguru akantu kababaje miki ngo tukamuherekeza twese nyine urumva bamuherekeza ugatinga bivuze ko aba yakubise amaguru y'ubutsi mwese tukamuherekeza hanyuma twagera mama wacu akamugarukiriza ku irembo ku rugi rw'irembo ariko umwana we tukamuherekezanya ku buryo nka metero 5 uvuye ku irembo tukamusezeraho tugasubira mu rugo abana baye nakanya bakubwira iki muri ku mutima oya nabo mu rugo yabagatababwiye ikimugenza nyine icyo gihe bari baramaze kumenya ko baje kurambagiza iwacu ubwo byabaga bizwi ko abaje kurambagiza ariko ku buryo bataterera iyo ngo bakureke ngo mujyane hirya kandi byeyi uba gusigira urufunguzo kandi kwa mama wacu barambwiraga bati kwa mama wacu barambwiraga bati dera tuyaho hepfo tuyaho hepfo ariko ukabutajyayo ntago nigeze nkakandagira n'umunsi n'umwe kugeza mubanye yego none wowe uhita wibaza ko nk'uyu mukobwa muri kumwe umusore tutazi niba bazana abana barabana nako ari ubwo mvuze wagira ute umusore tutazi niba azamurongora uvuze kibo ubizi gute kabiritse ariko tubigenze gute dufashe dushaka imvugo dukora umuko umusore tutazi nimba azamuzamushingira okay iyo ngiyi rero kera kera byabaga ari urundi rwego arya Peter Oz Kinyarwanda ariko na mama rakizi gusa reka niyo kukimubaza nkibaze gogo kurongura kenshi ubwo ni kuko navuze nti muze tazima zamurongora uranseka uti birabakaga ubwo byaba ari gukoda atatweze kwikomereza mama yarabana kiracanje iyo wabaga ufite umuhungu wakurambagije ariko biturutse kumuranga iyo wabonaga turutse nk'ahari imbere mu muhanda ukamutanga kumubona agira gutyo ugakata munsi y'igihuru ukamwihisha akabanza agacaho akagenda ukabona kujya mu muhanda ugakina numva kitahindutse no muraka n'ubu batanga pasi ariko ubu ngubu ribi isigaye zifungira ngo ribi ifungira pasi wenda kera aho byari yahe cyane kuba byari byifunga neza ribi nawe iragufunga pasi ni icyaha rwose umuranga umaze kuzitanga iki cyangwa nawe wagiye muri pasi umuranga wa kera wenda namutandukanya n'abiki gihe na pasi y'ubu ibyiki gihe nabyita ubukomisiyoneri nta mpamvu babyana ko barya mune hari umuntu aba afite ikintu afatamo hari igihe ushobora kumubwira gutyo wenda n'urugero muri ndahabi ariko n'urugero ntacyo rutanga nta rugero ndi nikameze akaba ari inshuti y'uyu mwana wanjye ndinde wo kubihakana niba uri kubyivugira ubwo yaragutanze mu pasi inshuti ye ukunde wose utabyemera ndagirana turi inshuti hanyuma rero wazabona wenda hari ukuntu ubonye undi hirya ugatangira gutana ugatangira kumutsindagira kuri pito bakaba bari basanzwe bari inshuti yakwibonera undi agashaka kugira gute kumukwegekaho ariko kera byaba ari gukubura gukuburira kugira amahirwe wagira uwo muco rwose n'ubundi si mu bajene ariko rero akenda kuva na kera akenda katakigukwira ugahacuti yawe ugira amahirwe n'umukuburira ugira amahirwe ko muri ndagiye tumaranye wa mugani kuvuga no gutaruka ubukuko gukuburira umuntu aturi inshuti gukuburira umuntu inka yo wenda sinayikobaza ngo tuvuge ngo twahanye inka kunywana ntibikibaho dore ibyuririza ibya nibiza by'abagazara ariko ubure n'umukuburo n'umwe witwa ngo inshuti yanjye twamanye umura rero umura yeah, wicaye neza mu cyongereza baravuga ngo you got me covered iri joro nararabonye kandi agashaka kuri njye gashaje byabagaho ko umusore mugira ariko ubwo nguciye mu ijambo ikibazo kibika ntabwo ari sanse ne kirondo runyura ikibazo kibika ajya pa nashinga ijambo rya ko teresanse nike nguranyuramo ngo barakwandikira chamo uyibona wenda nk'urusinga ko rushobora kuva ku rugomero rukazagera nko ku muntu w'ikigarukonze umuriro amapoto rwa runyuze none ufate nk'umuntu bakuburira bakababona bagakubura akazagira nyiranagorwa ngo sema dede umwenda ntuba warajemo n'imyenge nuko kuburira supaneri ikizimanire mu muntu yamuremanye ubuhanga bwinshi ntabwo ni kugaragara ariko rero mu kinyarwanda biba byitaga kuzimurira umuzimu mu ndaro reka tubireke icyo kinyarwanda nakiri umwana wanjye reka twakire na Miki esere mutari mwabakira gato araka ijambo gato nshaka kubabaza kuzimurira umuzimu mu ndaro bisobanura iki ni irwaniro ariko zikubwo kuvuga ibintu mbayije ariko kuvuga ngo nsobanura izina ryawe ubuze navuga ikinyarwanda kukurusha rero reka mufashe icyo ni ikivugo uyo muzimu kandi nta muzimu wivuga izina nawe ubundi se ariko hari akabazo wari ugiye kumubaza niba utakibagirwa ntabwo narakibagirwa yaba atakiri viza zose mbonye ubura muri Amerika nyumvira ngo abakobwa bubu ngo bazagarura wa muco reka tumwakire na Miki mama Nick yageze muri Kigali 2023 we wagezemo ryari n'ubundi wari wigezemo yegereze mikoro nayivukiyemo n'ubundi wari wigezemo ndibyo nyine bari kukubaza wagezemo ryari ubwo Chairene wambabariye kwere nivu yego nyine rya mvuga igihe navukiye bitwaye wagereye i Kigali ubwo nicyo gihe nyine navukiye yego nyine byo ndikuvuga nanjye yesuwe shabana mama ni ntago bibaho nta mukobwa uvuga igihe yavukiye oya ratorera yego mami oya ibivuga oya ma gusa ni muri bibiri kangahe umunsi bantuye inzoga ntacyo umunsi bantuye inzoga nicyo gihe cyo kumuvuga wese ubu ngubu nta bishesheke kirene gusa ni muri bibiri kangahe nicyo gihe kera yewe havutse icyo gihe ngera mu mujyi wa Kigali nako nza kuhaba nkugeramo bwo bajya kungana nanjye nyine nuko ariko nje ko haba mu mujyi wa Kigali abavuze icyo gihe baruje kuruje yego hari ubwo washingiwe byari wowe n'umunani na gatatu akize Kigali nta n'umwaka washize oya naje kuba Kigali nza gushaka mba mu rugo rwanjye 1983 ariko ubundi narahagendaga bigenzi ubwo mariage yawe imaze imyaka ingahe 41 wubatse kuko mu kwa 9 nibwo nujuje 41 muri uku kwa 9 kuno mwaka rero mama ubukwego gukora nk'akantu ka conference yego kaganiriza uru rubyiruko ruvuga ngo nta muntu yamara imyaka 10 mu rugo abantu amezi yabajutaguje abantu amezi yabajutaguje hari umuhungu ejo bundi wandiriye arambira ati nabuze uwo mpamvu unishyuza amafoto y'ubukwe baratandukanye nanjye ndabyaribwe amafoto y'ubukwe atarasohoka amafoto y'ubukwe baba batandukanye imyaka uko tatubeshyira 41 maze wubatse yego ariko erega buriya nge mbona ahantu wenda ndabivuga ku ruhande rwanjye aho bishobora kuba bipfira abiki gihe murashyuhaguza mwabimenye gushyuhaguza mwumvisha icyo mvuze ubwo ni byiza urabona umukobwa muri taxi ukabura mukunze nuko akamwaka inomero nuko akararagezi wawe ibyo ni ibiki ese watuje ukamugenzura ukamukunda nawe akagukunda ukamwereka iwabo nawe akakwereka iwabo hanyuma mukagenzurana iyo mico ko byababye byarahindutse mama ngo ari ukuntu uvuga ngo umwembo zawurindiye rushye abahungu bakabitunga bakabirisha bakagukaburisha umunyu umwembe urisha spadipo abahungu expert rwose ubu noneho social media zaziye usige umenyana n'umukobwa mu gitondo saa sita akaba ari fiance nijoro urumva arabaye mugore akose ubundi ko manike tanamwe uwo mukobwa ari mushaka ko muzaba imyaka 41 urumva ejo noneho mu gitondo bucya mwatandukanye tukagutanga twebwe kubimenya kuko posting ugisinzira tukagutanga kubimenya uratanga abadamana bagomagaye bati ni wamenye ibyabaye ati biza tuwo mwakundanaga mwata ntabwo biba byoroshye ntabwo wenda yavuga imyaka ye kuko abakobwa bahitamo gutyo bamugane ariko imyaka afite niyo ufite kuba muhura muri filime imwe ariko ngewe mbere ko tujya kuri filime hari ikibazo mba nibaza buriya tumaze guhura muri televiziyo yabo kabiri kuko mba nakuzakukuntu nyikubaza kibaza ari nukagira ubwoyo man yindi hano njye ubaza ibintu njye babyitirira n'ubuntu baba nakiriya rese n'ujye mbona hano njye ubaza ibyo ushaka ninjye bijyaho nta kibazo renereka mbaza mfite amatsiko narwambaye ntarubwo n'icyozo gikomeye ndabona ko ubitegereje nk'aho ibintu bikomeye cyewe mba mbona uri umuhanga cyane ukuntu wicaye ukareba ukabona regisi yavamo agashinga akabyara amafaranga babitegereje cyo navugaga agashinga kabyara amafaranga gutebwa mwese byagiye gukoresha rivisi wabitekereje birahari ko turakundana ku buryo ujya no kumufata yaguciye inyuma ukajyana kamera yaciye inyuma hehe kiriko ubyibuka ko turi kugeranya urukundo rw'uyu munsi rwa kera oh okay icyo kiganiro rwose narakibonye uzana kutuvuga ngewe ukijijwe noneho biragora yagakoresheje uragaterwa okay ibosha aye narabibonye oya iriya ni prank yankoreye nose ko nabonagamo imbere ari moya yakwiye yarana amagi bakubise genda rizo amagi ko bari umuhondo genda reba genda rizo waturaga inoza ya boro ya magi ariko jya rukakocaranye n'umubyeyi magi naraka mwana we baganirize narebye hiri natugiye ya ndi kuvuga dore aho bahera arimo arakora ku munyamakuru w'umuhungu byongeye mu ruhame ariko reka nkuriye mbona hakwiye kuzajya itegeko rihana umuntu uje kugira gutyo ndi atabishaka wabibonye yanavugaga ahantu abandi n'abahungu n'abakobwa ariko uziko akagashikera mu basesenguzo ngira ukangubite turebe kabaga gafite icyo kavuze sibyo ariko mana kabaga gafite icyo kavuze ukurikije amagi bakamenyemo ubwo gukora ikintu kindi wumva cyabamo ubundi ako kantu kawe nawe mama w'ikirushye tugasesengure abatumukubise ni benshi woya ahubwo abo yadukubise nibyo byabari bibi nuye yadukubize benshi ariko uyu yadukubiswe na benshi nawe ziko kagashi mukubise kagiye gutuma gwa kuri murinda icara neza ndore rwose nabuza amagwe ko rero pita nawe ndetuvugisha kuri iyi ntinye ikibazo ufite kandi abantu babyita brage namara mugenzi wangera rwaje ararembye arya we wakoze iki gitandukanye ariko reka mbabwire kera have wenda sinavuga ko ari ubu ariko kera twakuze dusanga abamasenge bareba ko basaza bacu bakuze babireba bate mama amatovu se ndi nyogosenge ubu no gushaka ibitovu ugikubite seko mbonye bamugira gutya gasa kigahunga ura ko bataryaga intama kiyakandagiye umuntu bashobora kwishaka bakayibona umuse barazirya ubazimerera nabi cyane baranazisha ntabwo bisoro kera ntabaryaga intama nijya naririmba ngo nishe intama nyinshi kuri wowe ngo indi yego urudogera guramwe none se bihamuga nibira bintu ngiye barubwira ukuntu wicaye ukamureba Regis urabizi yuko nyuma yo kuva muri Afrimax ibintu bye byabaye nk'ibyanga urabizi uricara uzengurutse amaso uravuga ati wihora byara umushinga byagenze bite aturusha ubwenge akose gutinya Regis twarakundanye mu kwa mbere kandi ziriya video mwatangiye kuzibona mu kwa gatanu wari ukimutoza ngo oya nanu ni nawe wanyisabiye ko twakora ziriya video nta nubwo nge nabitekereza bitewe nuko nari muzi ntabwo nenzi ko yabyemera yego ni ukuvuga ngo ufite experience mu gukundana n'abasirikare njya no guhahira muri amushopu ukwezi kwashize Regis Baba yabarije Miki none se ngo Miki kuko umugabo ari umusirikare wahera muri amisho ntabwo ujye mwihorera mana ariye kuyibutsa hana kahira kahinda karamwisha kwa kazungu ase Regis buratera imitombo yego bitari cyane ni urasa na mashini gana ariko oya biriya bari akazi rega nyuma y'akazi afite ubuzima busanzwe ako nyemvamo noraramwitereteye ngewe ntabwo ukuri kose ari kweza kuvuga nawe harya ariko ngenda kutera vite ni pabona aya ubona bari bukana njya mwitereteye ngewe nkuryo ikuntu Regis bona ibintu by'inkunda atabijyamo cyane shami kimone uramwitereteye nimba taruye mbwira bwa mbere gutereta byagenze gute gambere se cyabwa mbere dura byagenze biri ujya kwemera ngo mukundane nimbera bigusa bitari ariko abantu bose bahuye ntibakundana ahubwo tubwira gutereta akutereta byagenze gute nimenye ko ari oya byatutse approach ari meze gute igihe tujye gisenyi n'abakiramani yadusohokanye narwaye igifu ajya kunshakira amata n'umupira wo kwifubika gushenge tugarutse i Kigali arabamugwa amata yangahe amata ntago mbizi twarana muri hotel urebye litiro cyangwa renga zingahe uya namata asanzwe nyine agashashi kamwe kagura 900 ama n'umupira wo kwifubika umupira wari he marike ntago mbizi nta marike yararwaye narandwaye sibyo nari kujya kugira yari jumpa cyangwa ruwe ubwo ruva ko 200 bitarenze 20 Mungu yashoye umupira n'amata y'igihumbi. Oya naka ibyo ngibyo yabikoze yashaka kuntereka. Twigenderera abarabizanye. Noretse mu bantu bari baraho bose niwe wenyine wari uzantu hagurirwa amata. Oya banza wumva ariko pita. Abandi bari kwifotoza. We yanga amafoto. Ya ahara amafoto. Naga yakunda amafoto. Aha. Igiye gifukiye kiri kunya nicaye hepfo none nari mushyashya muri team nta bantu twari tuziranye ngo nari nyirabizi ugeze ahantu abandi banara abastari hari uburyo nyine umuntu aba akonje mukono. Aza nunamya arambaza wabaye iki ndamubwira igifukiri kunya kandi cyane. Ahita agenda. Bise yakoje wabaye iki? Urcyo bivuze wabaye iki? Ndamubwira igifukiri kunya. Nambwira ukizwa n'iki ndambwira namata. Ukizwa n'iki? Ahita agenda ranzanira amanupira yo kwifubika. Niyo. Mu gutaye Kigali nta nubwo nzi ngo yatashye ate nge nahise nitahira nyine. Undi munsi mu gitondo. Sinzano yakwe nimero yanjye aramagara mbaza warakize. Ndambwira bitera aho ducata kuri WhatsApp. Kaza pita. Tuzirana kibona. Amwe tugiye. Mwana rwaruka mutoka. Buri ndawe yaguha amataye. No nkaka gakota kambaye. Kandi nzarware ndebe turi kumwe. Urashaka undi sekandi. Tu nibikandi rero bavuze. Uramukuburira nderejisi. Rero rwarushaka. Uramukuburira nde? Aracyari kare. Nyine muri ndahabi niyemerera regisi uramukuburira nde? Muri ndahabi ntabwo tugiye guteretana. Ni amatara abanyazana ebyiri. Ntabwo bikora nk'inshuti yawe. Nese ntabwo turi inshuti. Twatunjuditse ngo nguye ngurwari n'ujye kwa muganga. Oya wanjyana. Narete ravuga ngo iyo umuntu arwaye ni kwa muganga. Umushya no mudoka yawe. Wahamagara ambulance kazi kamwijyanira. Ambulance ntabwo. Nese nakica amategeko nyareba. Ntabwo igipfa koza. Ambulance y'u Rwanda itabara vuba da. Biterwa n'uburebure gutabara urwaye igifu bakavuga ngo hamagara ambulance umfire none umugejeje yo bakavuga ko ari we bakiguteye avuze ko ari njye kwisha ntabwo uzumwa abahungu bitwa uruga wa mukobwa witabye Imana hana barafunzera abahungu bamari bamujye kwa muganga barafunze imaje yatari kandi bo biravugwa ko bamusapotinze nk'inshuti yabo ubu ngubu umuntu baramugonga ukamucaho kigendera byihore ego ngoma zahinduye imirishyo none itegeko bakubaza rimbu yinjiye mu bitaro irabaza iti uyu muntu kuko arapfuye batarapfuye bamuzanye n'ibande ngaba nimbari batatu mwese pire ubu bugira neza bw'inkware bwabugeze gute wigondi zose ariko rero ntabwo kuba babafashe gutyo mpamya ko ari ugukurikiza amategeko kuko ntabwo wabona umuntu uzanye umuntu wapfuye ngo uhite umubwire urakoze kumudushyikiriza igendere hagomba kubanza gucaho itegeko ariko se nyine kuba mumufashije muzanye nkanabisobanura nambaye ipingu sinabisobanura ntafunze ega ntabwo wabisobanura ndacyabora komeza reka ntugira ngo usibye ko byabaye iby'Imana nkiyo uyu ngo yaba afite igifu gikabije bera kitarukizwa n'amata reza akamuhamata amata kamonango bare gufunga yegora cyane cyane akubwira akarwito n'amagarambira gabibazi niyo mpamvu ujye ubona ngewe buriya n'ibyo bintu najya nankunda no kubijyamo ngerageze ntera intambwe ikore ku muntu nanjye nkore urabazi by'imitsi birakomenya amara no kwitonda uziko ngo wa mugabo ngo wateguraga Miss Rwanda yamaze amezi n'amezi muri kiko abazwa umuntu yararagahamagara amubaza ko ameze neza zakunye babyita kuraza umuntu kunyeki mukaje muhamagara rero ugasanga rero ngo kandi umukobwa mukunda nawe yakubaza ngo kurayo utambugishije yigo umukobwa dukundana we nyine umuhungu yafite nk'umukobwa nk'ubu nawe ushobora kubaza Regis ati kutambugishije ndabona nabimubaza pe urabizi ko ari umusirikare wowe wenda iyo mikino ntabwo wayimuzana kwarabita narindi bizimo uzajya ukiri gitarira dolari ubumva ibyishimo bira $1 pita dolari yo ubuse AdSense n'uryo kuri YouTube singe ntabwo nkora yego rata nayo mpamvu twicaye hano nese turi kumwe ya content yitwa Miki cyangwa yitwa Miki na Regis Miki content apana cyane agabira byonyine nkora rega ndashiniyo twicaya hano ibyo ni bigagutera ubwoba Peter ejo mu gitondo batandukana akazana nundi nawe bigakomeza nawe bigakomeza nangere kabwe mfungure cyane nshaka n'umukunzi mukora na fi nibindi bitari birenze konto aho byashoboka amara ndashe mbakubite content none nge nzazana n'umuryango naho uragira ngo uzajye wambara ikanzu wagusiga ariko ni iki kitashoboka ukibona umuhungu yicaye gutya na marinette ubu ni iki kitashoboka ni iki kintu uzi ko kitashoboka genda widigire ubuvugiriro by'abapampara nyamara umugore nzamuzana ubu aba romantique wowe maya mushyira kuri kamera wowe mama yubure by'iki gihugu ubona cyakunda n'ubwo bigakunda ka umuntu umugabo akagira umugore pe ntabwo abantu utekereza ko bikunda nibo byanga bakugenda mora ndi serious nzi impamvu muri ndabasha ndavuga romantique yayi ikorwa kireka tako abona regisi yarakunze bungiye kuko byananiye wa mugani byamunaniza iki Elise garacyari umwana. Cyari umwana. Igiti kigurwa kigiri igiti. Afite ingahe? Ndi kiguguze. Ubwiye. Afite ingahe? Ni muko. Yego. Ibo ntago tuvuze ibikorwa mu myaka. Mu myaka ni mukuru. Okay. Yego rero. Wari ushyitubwira uti niyo mpamvu muri aha. Iyo ba ibintu byose nge nawe tubikora natwari kuba twazanye ariko dufite ubuzima bwo gukundana yo kuri wese akagira n'ubundi buzima bwo ku ruhande n'akandi kazi ke ko ku ruhande yego okay ngenda byumva cyane harya mama karama ubuvuzi byagenze gute warakize ndimo koroherwa wenda sinavuga ngo narakize neza kuko igufwa ry'umuntu mukuru nk'iyi myaka yanjye ntabwo ari ibintu ako kanya wavuga ngo urahitukira ugenda gahoro biza ariko nawe ubwawe muganga akakuvura ariko nawe ukagerageza kwivura ntiwicare hamwe ngo wirirwe wicaye mpaka nimugoroba nsirikira mu rugo nuko nkareba aho bitameze neza nuko nkabwira umwana ntenda ngwino ukora iki nuko uyu munsi ukire ejo undi gutyo nuko arye kuva wakora impanuka ubwashize igihe kingana gute ese umwaka ushize se mu kwa gatatu ubususuga ubasha kujya gukina yego ni nacyo ubona akenshi ubona ndi kumwe n'umukobwa wanjye hano cyadushishikaje kuza hano rwose kugira ngo kuko buriya umukobwa wabuze umuranga yaheze mu nzu ya nyina natwe rero twaje kuranga ibyo dukora mbese kugira ngo mwebwe mwese mudushyigikire kuko nta muntu wabura kudashyigikira umuntu umeze nkanjye cyane cyane kandi ngira ngo nereke n'abandi bantu bafite ikibazo wenda cyo kuba atameze neza ukuguru cyangwa mbese abasha kugenda agomba guhaguruka agasindagira akagira akantu akora kugira ngo ubuzima bukomeze uburwayi bwawe ntibwabangamiye kariyeri yawe ya sinema cyane cyane byarabangamiye nk'ubu ngubu nshobora kubona umuntu njya gukorera ariko adafite imodoka bikanga akaba yishimiye kunshyira ahantu runaka yatekereje cyangwa yandika yatekereje ariko kubera ko adafite imodoka yo kuntwara cyangwa wenda adafite n'amafaranga yandageretseho yo gukodesha imodoka bikamugora ariko mpamya ko abenshi iyo yantekerejeho yumva ngomba kwicara mu mushinga we arakodesha kandi nkagera kuri tere nkakora nkataha mu mikinire rero nta cyahindutseho wenda ikintu navuga cyahindutseho ni ukuba aho kwirukankana wenda umuntu runaka waruje wenda kunyiba cyangwa waruje kunsagarira ntabwo ubwo nabishobora nakwiyambaza wenda n'iki mfite nka kimukubita nuko bikarangira ariko kwicara nkavuga ibyo ngomba kuvuga, gufata imbaga imwe nkagera nka hariya, nkaherekeza umuntu wari uje kunsura, byose birakunda. Ibintu bitatu wigiye mu burwayi bwawe ibihe umba wasangiza abantu badukurikiye. Ibintu bitatu ye uvuze biki? Icyambere ni ukumenya ko uriho nubwo wahuye n'ibibazo, nubwo nahuye n'ibibazo ariko ndiho ndahumeka. Ikindi kugira icyizere cy'uko nzakira nkanakomeza kubana n'abanyarwanda, ikindi nkagira morale kuko nta wundi muntu ushobora kuyishakira. Ibyishimo kuri jyewe ni jyewe muntu wa mbere ugomba gutera intambwe, nkishakira ibyishimo, nkagira morale, simperanwe n'agahinda. Kwa kundi umuntu yicara agatekereza ku buzima bwe ngo dore disi ngo nari mfite ngo naragendaga ngo none oya, ibyo kuri jyewe oya, numva ndiho kandi ndanezerewe. Ikindi kandi iyi mvune hari ukuntu nakundaga abantu, ariko numva urukundo iyi mvune yaranteye, ku rukundo rwiyongera ku bantu, kuko utari yanigwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi. Ni ibihe wahuye nabyo byihuje mu buryo bugoye? Igare nimba nibuka neza impanuka wagize irimo igare ku buryo wababaye cyane pe, bikiri mu mezi makeya nabwo upfusha umwana wawe? Amezi make napfushije umwana, nagonzwe ku itariki 17 z'ukwa gatatu kuri 19 z'ukwa gatanu mpfusha umwana. Urumva ko amezi 2 yarengagaho iminsi 2 kandi nabwo nibiye ku buryo umuntu aramutse abyumva, umuntu wumvishe ngo mama niki yavuga ati mama aracyabasha gukina filime aseka kwa kundi, kugira ngo ako gahinda kazagushiremo cyangwa se biragaragara ko ugifitemo igikomere cyabyo, kubirwanya uri no kuburira urembye wabigenje ute? Byari ibintu bihingoye cyane, dushakira agatisho aho ngaho, ariko naricaye numva ko aragiye ajyanye ibye. Aragiye ajyanye ibye, naratekereje nsanga agiye ajyanye ibye, ngewe usigaye nsigaye nte? Ese nabashe kwiyakira? Ese sinkwiye kubyakira? Ntabwo nkwiye gukomeza guhambira umuzigo ugiye? Reka nsigare nikomeze ntekwandagara, ntekwandavura. Yangana nagerageje kumva ko ikintu cyaje ntikimpitane mu kwa gatatu nkagira impanuka simfe, mu kwa gatanu akagenda arwaye icyumweru kimwe yakirwaye akora agenda, ikindi abararembye yagiye mu bitaro ari ku cyumweru nimugoroba, hanyuma kuwa mbere kuwa kabiri nibwo bamucishije muri ekogarafi, banyuzamo mbere bari bamucishijemo babona nta kintu babonye, hanyuma ubwo babona ngo ni kanseri. Kwa gatanu arapfa. Ubwo nabyakiriye uko. Nabyakiriye uko nsigara yewe ribari wariraye. Nabyakiriye uko ndavuga nti ikintu cyatumye mu kwa gatatu napfa. Hari impamvu. Hari impamvu nge impamvu navuga ni nyinshi. Abadukurikiye ni benshi. Nubona umuntu uje akakwitirira ikintu uzakigireho ubwenge, ariko ntube igisambo, witonde. Ako kanya yarambwiraga ati 24 nzashaka mama. Nti ati nzashaka nuko ubwo ngubwo, ariko akaba hari umukobwa yatinda. Ariko nk'umuntu w'umubyeyi icyo kintu nkimara kukimenya, ntabwo yakimbwiye. Maze kukimenya nabigenjeje buki bya kinyarwanda. Burya abanyarwanda iyo bakera, iyo hari igihe umuntu azaka kubwira ikintu ukikiriza, ariko ukavuga uti ndikirije ariko simbizi neza. Hanyuma wa mwana nakomeje kumukurikirana n'abantu bamufite mu gituza cye, ariko ndabashimira bambereye imfura, bambereye intwari, bakomeje kunsura n'umwana mu bihe narindimo bitoroshye. Hanyuma bakomeza kunsura, nanjye nkomeza kujya mbahamagara kuko sinari kubasha kujyayo. Ariko Imana ni nziza, burya ikintu cyose kibaye tujye tubasha kwiyakira no kucyakira uko kije. Nagiye kubona mbona umwana n'uwe, ariko ntabwo nagendeye ku marangamutima ya kibyeyi. Umwana wanjye aragiye, sinzi ibiki n'ibiki. Niyo mpamvu mvuga ngo abo bantu abanyarwanda tujye tuba inyangamugayo, tuvuga ikintu koko aricyo, tutabeshya, tutagereka aha n'aha ngo dutandaragaze, dushake uyu kumugereka aha n'ahariya. Ibyo bavuze nasanze ari byo. Namaze gufata akabaraga, maze gufata agatege, tujya kwa Kacyiru. Hanyuma umwana baramupima, ari byo barambwiye bati dufite amahirwe kuba wowe ukiriho, umwana wawe yarapfuye ariko wowe uriho. Ubwo uriho rero biroroshye kuba twagupima tukapimana wa mwana. Ariko Mana Nyagasani, ye baba we, nubona ufite ikintu dutaho rwose uzagenda upimishe. Ngenda abwira nk'abadukurikiranye abazagende bapimishe. Niba ubona umuntu akubwiye ati umwana wawe n'uwawe, uzagenda upimishe kuko gupimisha bikemura impaka. Twaragiye turapimisha, basanga ni 99. Amaraso yanjye n'aya wa mwana, kuko buriya niba muri ndaha, niba ndi mama wawe, ku gupima ubaye utakiriho, gupima umwana wawe biroroha cyane kuko ndi mama wawe. Afite umukobwa, afite umwana w'umukobwa, ubu yatangiye no kwiga. Emwe abo bantu ntabwo basanzwe mu banyarwanda, ni abanyarwanda ba kera rwose. Kandi uwo mukobwa n'uwavuba, ariko nyirakuru na umunyarwanda wa kera, n'umuma muri hafi kungana nanjye. Barambwiye bati ntabwo tuzakwisha agahinda, umwana rwose nushaka umutware. Ariko inzitizi zabayeho no kubera ko ntabasha kumuheka. Kandi ngiye mbona ntabwo aruzuza imyaka 3 neza. Ubwo rero ndareba nsanga kuba nkumva ndamushaka, ariko ku rundi ruhande nareba ubuzima bwanjye uko bumeze nkabona nta muheka nta kumutandukanya na nyina kiri mutoya. Ariko bajya baza bakamureba kuko ngiye nta kibazo nagira, ariko Imana igibampera umugisha gusa. Naravuze nti Abanyarwanda nk'aba ese baracyabaho? Ntuvuze uti nubwo mbuze umwana wanjye ariko mu buryo ntarinzi Imana yacumbushije. Naravuze nti nubwo mbuze umwana wanjye ariko Imana iransumbushije, ariko nubwo insumbushije undi muryango. Ntago navuze uwo mwana wenyine w'umwana wanjye. Abo bantu n'abantu bazima bucya mu gitondo bakambaza uko meze, babwacya bakambaza uko meze, mbese n'abantu bazima. Kandi igihe bamenye umwana wawe amaze kugenda yego yatambutse, ariko nyamenya ayo makuru, nyamenya umukobwa niwe wanyibwiriye ko ngo bari mu nzira zo kuba babana ariko muri uyu mwaka, ariko bari no mu nzira zo kuza kumunyereka. Ubwo rero Imana yashatse gukora iragikora. Abantu bajya bavuga ngo kubyara utarashaka ko ari igihe biba bikenewe. Hoya n'ibikugwaho uzarere ari impamvu itumye biba. Njye navuga ngo abantu badukurikiye ni benshi, niba ubyaye ukabuzi neza ko wabyaye rera ntuzi impamvu itumye ubyara, wikanga umwana. Ahubwo twe kujya no kugihe cyo kurera gusa, ahubwo tunahere no kuba mike. Impana niba yashatse kubyara cyo kubyangira akunye ndamufite, aho yabishakiye narabyaye. Ntabwo bize kuri kundeba, ntabwo bize mfite umwana umufashe kukureba kugira ngo we guseba yakugenda n'imbizi wowe wa muri bibiri mfite umwana na film twakoze ni story yanjye. Niho tugiye guhera rero. Hari film mwakoze ubwo afite imyaka inga umwana wawe? Munyihanganire mumbabarire kandi. Oya ntacyo mama. Uriya biranafasha rwose ndagwihangana ubwo. Mwana wanje. Afite umwaka n'amezi 6. Wabigenje gute ko mbona wasubiranye vuba? Ziko ninda wagira ngo ntayigeze. Umukobwa w'umunyamakuru umaze imyaka ingaha byaye yarya yitwa nde? Nzibeje. Zibeje. Ibi kigaragara ko wagira ngo abyaye vuba nini? Ayo bakora amaze bise babyaye. Shanze benshi. Wewe aho wijyana. Maze igihuneranya n'abanyamakuru. Ukora kuri neza yitwa Ndera, ubona ko rwose nabo mubeshye. Vuga yitwa nde? Woke ntacyo we wabigenje gute kuyo tumwajira tubwira ati ariko nimubizi ko nabyaye ati gereka mubwire nta kintu nakoresheje, ahubwo rukuntu Imana ishaka kuvuga ati reka nsubize umwana wanjye ku murongo abashe no gushaka ubuzima, ariko nta kintu kimwe nakoresheje. Ibyo se n'umubyiho indai kuza gushaka ubuzima. Ngiye n'umuntu nabwiye ko nabyaye ntago ajya byemera, umuntu mibwiye ntago abyemera gusa ndumubyeyi. Ndatunguwe rwose. Icyo nicyo ngukundira. Ubundi buriya umubyeyi yabyaye arangwa no kuvuga ko yabyaye, ariko iyo uhisha umwana haba hari ibintu bindi byihishaho tutari twamenya. Ni kimwe n'uko wahisha abantu kugira umugore. Ni kimwe n'uko wahisha abantu kugira umugabo. Haba hari ikintu kindi wenda kitari cyasobanuka ngo kigaragare, ariko kiba gihari. Rero mwana wa umubyeyi yubahwe, kandi kubura umubyeyi n'iby'agaciro, kandi kubyara ni byiza n'umugisha. Ikibi no kubyara ukajugunya. Ababyeyi twubahe. Ababyeyi rwose turabubaha. Bibiliya bivuga. kubaha mu bubahe yego rata filime yawe rero igahurira he n'umwana wawe kuko nemera ndatamwisha filime twakoze yitwa My Daughter ni story y'ubuzima bwanjye ikibazo cyanjye ni kimwe rero buriya hari ibintu bizamuraho kera amatsiko cyane nanjye nkakabya namurinda buri mu bikisha ubwo nshaka kubaza niba barabubyanye narejitse uwo yagize gutetse mbere yanjye uko oya nagariwe Imana iratambutse nagariwe twamubyaranye iyo filime yitwa My Daughter ivuga story y'ukuntu watewe inda Jesu bayishyizemo sukabanza ukareba trailer bayibahaye irahari nayibahaye makuru mfite arakwiye kwishyira nayibahaye yashaka igemane ubwo wasanga babu yayijyanye dore ko ntacyo atajyana ubwo si babu nayimuhaye iyi nyihere nangisha bame phone yangira hariye imyofone cyangwa uvuge password twikoherereze ariko akwadana kuri YouTube bya iri no kuri YouTube ariko iri kuri YouTube yes ya mikuri TV yihe nafunguye indi channel cyashye yitwa ngo iki Obe TV show ivuge neza tuyumve abantu bagiye bayigeho abantu bahite bayigeho bagiye gukora subscribe Obe TV show Obe ni izina ry'umuntu cyane cyane ukubaha Obe kubaha ni Obe gute Yo be byanditse gute Obana ego gutyo gusa Obe ego kwasanga rundi mushoramari wande mushoramari jisi yagogo ikowe so muneto wabonye yego nawo so Obedi bimeze bitewe nawe akosiwe muri ndabiyereko reko ubiyo iyo dimwe ayikuriye kwiji Obedi no mufatanya bikora abamba leje ngwino ngashatuwe tugahi ubundi hari igitagomba pegeze gutsinda ahita yitahira oya ima esirene tatubona abanashi irene mwamagaye kangaye ngo bimari iki Obedi mu busanzwe ndamwamamariza ahagana ubundi muri 2024 mu masaha y'ijoro hari umunyamakuru wavumbuye ko hari umwataka muke wahinduye amazina agakura hodi umva nkubwire rata ngo isesekara ry'uwo mushoramari mu Ruganda byabangamiye bamwe mu bakinnyi bakomeye umva ngusobanurire harimo n'uwihita kapiteni oya amutero w'inyuma banza wumve Obedi ese bari mwareke dereba ndabona nawe kambe nirebera gacoyera cyo koze niko chacha koze no Obedi ko umubanze muire ariko uriya ntitwa gasaido Obedi makasi hey tugisa nakubwira gawe ndamutekereje ndamwibye Obedi umwataka iyo ufite amafaranga ubu yafi dore byahereye kuri wa musore muremure wari ufite ubwanwa wari ufite umukobwa bajyaga bakina n'utuntu uyu muremure gutya ndamwibuka yitwa nde nyibutse izina rye ngo abaga muri Afrimax yitwa nde wari ufite umukunzi bakinira gutuntu ntago umuzi ndera baramubwira bati nyamara urimo urashora uravomera mu Kivu avuga zamba Nizaba nawe yarafite umukunzi ashoramo Nizaba uvuze se oya ninde uri kuvuga se nawe mbwira niba yaramugize numva igero niba zisa Nizaba se nyakoze nawe filime z'abakunzi ibintu nk'ibyo arundi kubwo niwe ufite ubwanwa ra kuvuga uheze okay Nizaba ufite ubwanwa ikipe zose ni ikipe ko yabareyo yamara ishwera niyo Obedi ni uwe muri aba kwaza nica regisi niba rukwangana dore umwana wanjye abari dore na Fabiola sha ima abastar benshi Miki iyi filme kuyenze uyu mugabo ndamuzi ariko mbona irahenze yitwa nde Apollinaire niwe yandika uyu mugabo akwiye gukina filime ariko rore ye mbona batarayimuha kandi ari uzira niwe uziha wandika umugabo akwiye gukina ariko rero ntarayiga hari agasasa kigeze kureba ati katiri ishyamba ndarigurisha nta kintu bapfana Mikarius icyaro ko murana cyo kikubereye Obedi ni wowe murabo ndi gushaka amahano rero mama Nick burari ego muyitangira ari minshuro nyinshi ubu niwe nakanu uri giye ari kuzamo warebye hirya kandi arimo nk'inshuro eshatu ase wowe ariko ubu ngubu noneho ngiye ikintu cyushijeho kuntera ubwoba mu myatakire ya Side Obedi Makasi n'ukuntu Niki afite audacity yigomana yo kuvuga ngo nafunguye channel nshya ako kana ari kubwo wakumvisha na ugatindeho cyane ntarwandwana n'iki na dore ngaho akudisi no Manika afite ikintu ntazi kuntu bigenda abantu bose bakinanye mbamo na Musa ubu nayo uri gukina ari umwana wawe niza muranasa umubyerega yasizwe amavuta afite umugisha akora uruganda rw'amafilime nawe uraza kurutitiza niba utangiye kujya ugabanya abantu inshingano ibintu wa mwana wujemeje umuntu ugabutangiye ubutangiye kurwanya kuko utangiye kujya ugabanya abantu inshingano ukavuga uti wowe regisi ibyawe ni ibi bimenye nawe Obedi babarira burya bo baho bari batandukanye iyo bajyaga kureba n'umushoramari barajyanaga oya reka mbanze nge bakamubwira baterega ntabwo dukunda nabiriya ni filime na oya reka mbanze nsobanura wekira mama faranga reka mbanze nsobanura icyo kintu niko bigenda iyo mbanze nsobanura icyo kintu ariko ibyo twavugaga nagari byo Obedi nagari wowe reka oya ndabazi reka mbanze mbasobanure kuri icyo kintu cya Obedi reka mbanze nyisobanura ikintu cya Obedi kive no munze Obedi ni umuntu kwahuye bamuje nawe kumwamamariza imyenda nkahora mubwira ko yabisande ngo baguhuze nawe oya reka musa abakire bo muri kijya kantu ko kwamamaza barakitwaza umunyamakuru agufuhira yaramfuhira abakire b'umugabo ako kantu ko kwamamaza barakitwa uyasi banzu nyumva imana urumva warakadinzoka ngo nabonye ukurikirwa kuri social ariko bro nawe ntutekereze ngo uvuga utari koko ninge bamwisabiye akazi akabandusha abafollowers wareka nkakubwira ninge bamwisabiye akazi ngo yamamaze kuki wumva ko brand ya Regis igera kure Regis aramamaza amasuti sinkibyo agira imyenda azishopinze akaktinga nkazikiri umukunzi we ntizamenyekana akose kuki niba buryo bwo kwamamaza bwo nyine bwo yarata reka banze nkubwire ngiye namubwiye ko kuva cyane mfite igitekerezo cyo gukora filime y'ubuzima bwanjye yego rata nyine hari abantu kandi ubwo washanga umwamamariza iki cha Philippe Tama Irene twiganirire ni wowe unyumva uyanze ndi ukubwira ngiye namusabye akazi ko kwamamaza kandi ako nawe utangiye kugira indimi nyinshi oya ngiye najyanye n'umushiti wanjye wamwamamarizaga nanjye mita nkamusaba kandi ari we wabisabye ko uzamwa dusubiza inyuma ase wanyumvise okay hitamo kimwe muri byo niwe wabisabye cyane narakamusabye najyanye n'umushiti wanjye nanjye zo ndakamusaba mujyana he kuri shop yewe mugiye gukora iki tugiye gukora iki aragiye gufata imyenda yo kwambara ugezeyo ngezeyo tumusangayo na madamu wiwe mugire inama ekeraho umugani navuga n'ibyabaye inyuma tutashaka nta bintu byabaye ikintu ndi kukubwira reka twivugire kuri filime sibyo nge nafite igitekerezo cyo gukora filime yanjye uri kumva nyine nkumva mfite kuba nasangiza abantu ubuzima nkabereka ibintu byose naciyemo aka kanya nkaba nicaye hano akenshi hari igihe abantu baganira ndamuganiriza aravuga ati mfite akantu gato nagufasha mu ntambwe ushaka gutera aramfasha ndanamushimira Obedi n'umuntu mukuru arubatse afite famille n'umudamu we n'inshuti yanjye ariko n'umuntu ushaka kugira ikibazo akagikemura muri make meze nk'umwana we rero niyo mpamvu igitekerezo nari mfite cyo gukora filime niyo yiyi muri kubona hasohotse agatreyira na filime izasohoka kuwa kabiri nkurikije imishinga nsanzwe nkubonamo iminshi ni komedi yego iyi trailer y'iyi filime nayo iri seri mu buryo butangaje ndetse igisabwa n'amaprops n'abakinyi bakaze cyane no based on true story kugira ngo asifiwe. Okay, ngiye kubabwira aho iyi filime inkuru yawo gato mbasobanuriyeho ariko simwe ko muri wowe ibintu byawe byakurebaga cyamukobwa janasifiwe ibintu byawe bidiho bishakagamye yareka mbasobanuriyeho gato tugerera ati no mukobwa ibyawe bidabijyana atwite nyirabuja akamwirukana kubera yuko yaratwite akona nyirabuja nawe abatwite umugabo we yaragiye hanze noneho inshuti ye ikamugira inama ati kuramo inda uwo mugabo wagiye hanze nagazagaruka iyo abantu bagiye hanze nibagaruka agakuramo inda noneho Sibirene yagiye muri Canada aragaruka tandukanye abantu reka ari kumva noneho yumvishe ko umugabo wagiye kugaruka uri kumva yumvishe ko umugabo wagiye kugaruka abaganga agaruka ese ubu ndavuga gute koko nagiye mugaruka koko yumvishe ko agiye kugaruka inshuti ye imugira inama yo kugarura wa mukozi kuko inda zabo zaranganaga yo kugarura wa mukozi akamutwara wa mwana we niko kugenda mu cyaro akabwira wa mukozi ati umbabariye ko nakwirukanye nanjye si yari nge akamugarura muri rwa rugo uri kumva akamugarura muri rwa rugo yarangiza akavugisha umugabo uri hanze bigakubita no kumugabo yaramaze igihe phone itariho kumubwira ati sheri narakubuze mwereka umwana wanjye twarabye umwana mwiza w'umukobwa akamwereka umwana wa mukozi afite muri urwo rugo ariko bose ni bo barabateye inda oya ntago barabateye inda hanyuma bikagenda bite ikintu kiriho bivuga batera amatsiko mujye kuri OBTV show muyirebe ako kantu yugashyira oya karega ukavuga jewe iyo nandikiye nkuru nari kuyigira umugabo akaba ari warabateye inda bose umugabo yajya no gupimisha deni kandi ari true story agasanga uwo mwana koko nubwo based kuri true story inkuru ya nyaye yabayo we ariko muri true story hindura mu based on but we nago twahinduye imvira babatubuze ariko batuburira abana bose bakabara ariko yarigeze ahantu hanyaho we iyi story yatangiye gusohoka agatrera kasohotse nyine ngwinda ngo byari bimeze bite inda nyine yakuyemo inda aragenda agabamukoze ngo yivuge Irene tega muramvugisha amagambo menshi ariko murabona ko ni cyaro cy'imbere cyane amuro kibera amwana yabyi ariko iwanyu barereko gute barabize ko kizakubera oya irani filime bajya kukwita sifiwe yari mu bwitange bwinshi ku bantu bose bayigaragayemo ndabashimira ari wese yitanze uko ashoboye niyo tere kuva navuka ya mbere yangoye ntago izirori nari nzimenyereye ariko kubera Imana twatashye ibintu byose tubikoze nk'uko twabipanze mami nawe warakoze kwitanga ufite n'uburwayi warakoze cyane Irene nawe warakoze nakura bizi ku nama zawe kuko iyi projet ko nta yirimo rega ntago abantu bose muri obe ko nta yiri akumana ifite agomba kwitwa iyobe ya nago ne kongera kuyita miki oya bari kuyita iyobe Irene obe abakire bawe babirwaniye Irene rata merci kuri support yawe ubwo rata kandi bayirebe bayikunde n'ubugere ngo bizera amaze merci ibuka ngo bari murateye inda yitwa merci ubonye nanjye nabaga ni naguteye inda ese ko nabonye kuruta nabwo nabonye wowe yavuze yanarize sha avuga ibyinda namute akanari iso ariko ndi mwana akibonera umugati ako nyamara se ntuterinda ntuterinda uziteranda zitera ariko vuze miki mikibabasha munara bataye kandi abonze tera bajya he arabajyana uraparite aha mugatsa niko burinda iyo ndabateye barafunga benshi moro bahuka ko bahuka fata mama wawe bahuka kariza sije ko wenda inzobe nkabigikara ndi byaramweru na muhimba naraliteye kariza Abanyarwanda yamara ibintu bamaze kubyiga neza naho se arashaka iki ubundi ayere kandi wasanga nabari kuzara ibyangombwa byo ko ari umuhanda yitini uyashara yababeshya yaravumbutse Yesu we Dunetse niba ayirengeje arashaka iki oya we naba naje kubana nyuma akoze indi yakoze ikiganiro anyways nuko mbivuze black kubera ibintu mikera we ariko nyine mbere yo kujya kujya kabiri imbere yashakaga iki niba yararengeje imyaka abire nanjye namande kubica amazi mvuga mbona nyina n'ibyayo byibisanzwe bani bibaye byinshi abantu babinyeza cyane navuga ni ibi bintu se ndabenya n'aho bimeze bite cyo ashakaga nanjye n'icyo nazi yavuze ko ashaka ambaza icyo ashakaga kubera ko abantu bateranye ndari bakuru birengera ingaruka z'ibyavuye muri kwiteye muri kintu yashakaga ni kwa mwana ari mwiza we sinzi kintu yashakaga ariko urumva byanga byemera iyo chano se yitwa ribo iyo chano yarayiho yitwa ejo nihure n'umuvugizi wa ribo arakubwira ati turaza kugutamo nawe ejo nihure n'umuvugizi wa ribo reka twabisezerera ababyeyi turabigaruka filime iri kuri OB TV show Mamanike yakinnyemo bagende bayishake bayirebe ariko Mamanike uri umukinnyi mwiza wa filime ubu ngubu agwaye nka role yo gukina uririmba waririmba yendire yego mana ubwo na uri kimvana mu rugamba mu ngamba ingamba n'urugamba bitandukanye na uri kimvana mu ngamba Mbe Karori nkunda nshuti yanjye yamagara Gusa sinagose komeza damuneka mucuragira ka gitari Komeza Mbe Karori nkunda nshuti yanjye yamagara Ngari turuze ntago myibyibuka Abo bakazi bariyango baririmbira Imana nako mu rusengero uzujye utera kagufasha Ahwe katubyoroshye tubyoroshye mu kamera zibe hajya ku baktrice bacu Mukunda gukina amarole menshi atandukanye Hano biragaragara ko Mikeli yambaye umwambaro umwana w'umukobwa ufite ibibazo byinshi muri ubu buzima nawe wari umubyeyi we wo mu cyaro nimba neza niko bimeze tugiye kuguhindura role ugire iyi role y'uyu mugore role y'umusirimu se ko umwana mubi iyo nayikubita ariko uwo mwana mubi cyane yayibasha iyo none akakana kaje kugipangu gushaka umwana wako ubwo njewe haryo umuntu uvuga ngo action yitwa nguki direct mpamvu ndiko bagubye mugiye gukina ugiye gukina uza gusaba umwana wawe kwa Fabiola Muzo sanga kitwa amazina ariko uri yabaye Fabiola ubu ngubu no muzo nsanga niko yitwa ndikuvuga uyo mami ego gerageze umutere impuhwe umusaba umwana wawe mama nawe umumwime nk'umugore w'umugomekazi twagiye iyi sene iramara minota ntago igera kuri 5 ayo ni myinshi ibiri cyangwa umuhagije action babanza bakavuga ngo camera roll baravuga ngo sound check camera roll ready action god kambivuge ngo iki sound check camera roll ready action. Okay. Birasaba ko bashyiraho ya wayite. Barahuze bari kuri telefone. Kuri telefone. Okay. Sound check. Camera roll. Camera roll. Ready. Ready. Action. Njyenyine umwana wanje. Mbere yo kumbaza umwana wawe ukomanga gutya nkandi. Njyenyine umwana wanje wanzanye wawe nk'umukozi nazi kukeneye kuntwarira umwana. Njyenyine umwana wanje rwose. Hariko inka abantu baravuga ni inka zikabira, ihene zigahebeba, intama zigira gute? Mabuja. Intama zigira gute? Mabuja basi ndavuga. Wowe uramwana wa mubyara? Mbabarira umwana. Ndakubaza uriya mwana wanjye uryamye hariya wa mubyara? Mabuja urabizi neza mu mutima wawe. Kuri mwana wanyari ninge wamwibyariye mbabarira. Nakubwiye ngo Mabuja nyumva amashirikari kunya ndakwinginze. Wanyumvise ko kuri mwana wanyu urabizi kuno waje kunkura mu cyaro unsaba ngo ninzu mindurira ubuzima kumushaka kuntwarira umwana karakaje ni wamba bari yukanye nakubwiye cyekereho funga umuntu domo wawe nakubwiye mbara umwana wanje nakubwiye ngo umuntu aravuga inka ikabira ihene igahera intama igirite basi ndagusabye mwana wanje please wambaye umwana wanje Mabuja basi nkora iki basi mbabarira unyumva ndakwinginze umwana wawe fite mwana wanje pe ngiyewe ndabyara kandi mbyari byuzuze de mbyari byuzuze pana urabizi umwana wanje mbabarira umwana wanje neba ibyangombwa by'umwana byose bigaragaza ko ari uwanjye warabitwaye basi uragira ngo nkora iki ndakwinginze mu mwana wanjye urabiza amezi 9 yose namutwite ushobora kumvira mu rugo rwanjye wambabariye ku mwana ari uwanjye ushobora kumvira mu rugo rwanjye wambabariye ku mwana ari uwanjye koko ndakwinginze wanyumvise koko wambabariye ukanyumva ku mwana mama n'unyumva Cut! Biriya bintu ntibigize icyaha muri riri cyaha batarabona dadi nari bari ku dadi abahonda wego kurukuta wowe ja kurukuta esiko bya bintu ngo kandi inkoni ngo bazi ko baziciye bya bintu babidise ariko iyo umuntu akuzanaho ureze uramukubita urakubita nk'umubyeyi urabyemera shaka nyafu ubusuye utamukubise wamukorera iki araza kwishyuza umwana we icyuzuze nka kirarabona yakibyara umwana wanjye nibyo abantu bazi ko akatinga nakabazo kamateko digeze ko amateka y'u Rwanda abantu bakoresha uruhinja mu ndirimbo nyuma bibazo uyu mwana muri gukesha muri filime ababyeyi baba bari kuri tele yacu baramuduhaye barabandikiye cyane nta kibazo na kimwe gihari zigaragaza ko uyu mwana nta kibazo na kimwe gihari ni inshuti zacu barabyemera kandi nabo nyine bitewe na story umuntu tubabwira ko ari inkuru koko y'ubuzima nabo nyine bumvishe ko ariyo support batanga kuduha umwana ese nk'ubu uyu mwana warabyutse ujya gutira umwana oya ibintu byose muri filime byose urabishaka hariyo wagize igihe kingana iki umwaka n'amezi 6 ntabwo yari bukine azakinamo nawe ntihagirwa aho umwana ungana gutyo yakina azakina nawe birarenze acting ni ikindi kintu turabaka tubashimire muri abanyempano bakomeye cyane ngira ngo abantu babashe kubibona kuri screen zabo ko ibintu mukora rimwe na rimwe harugukeka ko cyane ko babyakorewe inyuma y'abantu bakabara byarangiye ariko kubona mu masegonda nkaya ngato tutabibateguje mubikina gutya bivuze ko ari impano muba mufite kandi mu maranye igihe ndetse ni nabyo abantu bakundira. Filime yitwa My Daughter iri kuri Obe TV show, abantu bajye kuyireba. Hagize episode ya mbere, hariyo trailer. Episode ya mbere ni kwa kabiri. Bararindira nakunje murindire twashaka kubanza kuza kubibabwira kandi na trailer yagezo mwamwanya banyiritse urukundo pe. Iyi trailer bayigwaye kwa iposta ku Instagram yawe wabiki hari ubwo mparara igihe bitarangiye imituzi poste ka turi babiri ubwo mparya icyarimwe ntarabana beza ntago baharara no kuri telefone yiposting yamweze ifite nimero muhe trailer nanjye yindi direct tuzishyira kuri Instagram zacu urazifite ese zanjye nazo ngo suzimaze iki tureba na status abategerera kizava akoreka umva reka mvuga kantu gato uri kumva nagire wende umuntu uzakunyumva nabi ariko abanyamakuru bose babaye bafite umutima nk'uwa Irene sinkunda kubikubwira nk'uwa Irene uru ruganda rwa wagira kure oya ngereka mvuge gusa yo umutima mobe oya abo bafite uko babanye ndi kuvuga uko muzi ariko ariko barabizi cyaho kikanira igitwenge meko ruganda rwa isi yabonye nyikanira ngagiye mureke ibyo bintu we datirene Irene umutima mwizugira uzakomeza kandi mana yanjye aha yera kavidori kakugezeho Nuyu kamuhi. Daje gake. Posting twandike uko film iri busoka kwa kabiri. Cyatu uzagakira kwa kabiri tuvuge ko yasohotse. Oya nabwo muzagashyiraho. Wagashyizeho urarya. Aho ntahara. Urara kuri Instagram. Ndore ko ari na ninjoro. Unahara ari na ninjoro. Ay kureba kakunwa. Nta kibazo rwose. Agashyiraho. Turabashimiye ariko. Unataginge miki. Ni minota yagiye. Erega impamvu ugira gutyo ndayihize ko numvishe ngo harimo akaboko kawe se ndabikora humura ntago ndabapostinge karimo wamumeka ndabapostinge wowe oya ariko ni mujye mureka niba postinge wowe humura oya mujye mureka Irene bureka gato nshimira undi muntu twite twitahira umuhungu yego oya no mupapa fasha umwanya ngo nshimire Apollinaire yabaye intwari muri bino bintu ntago ngiye nari nzi ko mfite impano yo gukina gutya nari nzi ko nshoboye ibintu bya comedy ariko yatumye menya ko mfite mindi impano ibintu byacu yabigiyemo nk'ibintu bye n'abantu bake babikora ndamushimiye nanabibona ndamushimiye cyane Imana izamumugisha yari itanze ariko na baba agira umutima mwiza babu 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 rata nawe ndagushimira niko akompiripita dorafe akazwi karacyarimo mu gihe duherekeza mama Nick rero dorape harya ufite ibihangano byawe bwite yego byawe ku giti cyawe yego biboneka kwiyecano misigaro Jean de la Paix misigaro Jean de la Paix ariko abantu bitwa ba misigaro akantu ko kuririmba gospel banza kagenda mwizene ubwo misigaro yimba hip hop Sigara imba yayirimba Kenya trap. Sigara kosamo garo sigara yakubita rap. Naba byako. Kinyarwanda. Wende Kinyarwanda gospel yego. Aha. Urumva ko byashoboka. Umaze kugera zingahe? 8. Nibaza yahongeye mfite igice. Abo baguherekeze se bo bitwa bande? Yitwa Gisele mupfana iki turaririmba n'umubeka wanjye yitwa Mimi nawe n'umubeka wanjye bayicuriza he ntago ari imigati mu background vocalist BGV bigenze gute se kandi Oya ntangariye ibikeneye gutayiwa oya ntayiwanje reka twumva ntayiwanje ahubwo bari kunyirukana ku kazi mba nibagiwe turashaka kubabwira ku bakobwa mukeneye kwambara neza utwenda twiza tugezweho sinambaye neza ni huta niho naha mu kazi shapifiri twitama sinambaye neza irene si butabimbye bambaye neza rwose ariko ikibazo si imyenda bambaye gutyo ikibazo bari gutaha na singembeshi ukunda bambaye gute je munda bana bambaye amakanzu kandi maze kwimbira inshuro nyinshi akonda gakosora zongera gusubereho gushimishira rwose iki kandi n'urego arababikunda ariko ibyo bambaye nabyo ako se kubera iki ariko wowe uzabura zakeza bambi bangaba ibyo bintu oya nazanye na mami nagomba kuza namba ibyo mami ijipo se we ikanzu we kwa yambaye ariko se kari umubyeyi cyumba ratareka twiganira abantu rata abantu abutwenda twizuri butahe abantu mukeneye kwambara imyenda myiza yacaguwa cyane cyane ku bakobwa dufite imyenda myiza amakanzu costume twiza kandi ni kuri make iyo ugiye uvuga ko ari miki wakoresha kuri 10%. Ni hehe ubwo? Ni mu mujyi yitwa kwa Obed Shop. Aba wari gutaye wa mugani. Ubwo reje saraza ko baza. Reka mbabwire nimero ze ni 0788 23 946. 0788 23 946. Mu mugani tubambike nanjye mba mpari kuri tele. Muzaza muhansange. Murakoze. Abo turabashimiye. Komeze mugire ibihe byiza kandi bamurwara ubukira dorape nzakira tabakari rimbo kanyuma muturirimbira ariko bibaye byiza kakaba ari akama ari akomama nikasabye akaririmbo ka gospel kajya gufasha muwe bikomeye akaririmbo ka gospel kajya kagufasha karamfasha arako yaririmbye numva ngiye mu mwuka bihariyo kandi rero The Choice Live.